mwiriwe neza amazina banita Isaac Muturi ngaba ndu mwarimu w'ikidagi ku ishuri ritwa Action Driving and Language School ubu rero ngiye kubije ikidagi ariko muze kuniyanganira hari igihe ikinyarwanda cyanjye kitagenda neza ndaza gusaba ko nabankoresha icyongereza ariko ngasaba n'ibindi mu kidagi uko tubigisha n'ubundi akenshi ubu rero tugiye gutangira isomo ryacu hariyo ryita Dutch ni kuvuga ngo German nanga ari Germany but German language Dutch so Dutch is not Dutch Dutch kidach nanga ari abantu bitarana Dutch na Dutch biratandukanye ariko nijeyo ururimi ritwa German ubu rero tugiye kwigisha uburyo umuntu ashakura na muntu bwa mbere akamusuza mu kidagi rero tusuza tubikyo bitukora mu Rusiya mu gitondo injya wahuye n'umuntu bwa mbere ushobora kumubwira for example guten tag uko niko usuza umuntu hari bwa mbere wahuye ariko guten tag nubundi ni rusange uko tuvuga mu Kinyarwanda like saying mwiriwe so then therefore in the morning once you meet someone in the morning tangwa uyo n'umuntu mu gitondo cyo giye umubwira guten morgen therefore means good morning it means good morning it is any time you meet between mu gitondo ya saa moya kushika mpaka saa sita ubu rero ugomba kwindura gusuza cyangwa kwaramutsa umuntu ukahita uvuga guten nachmittag this is a greeting ivuka ko good afternoon it is a greeting that you can use anytime from saa sita saa kumanywa kushika mpaka afya saa 11 urero masaa ya saa 11 ushobora gukoresha kusuza umuntu kavuga guten abend aya masomo yose uko usuza umuntu umbwira guten morgen guten nachmittag guten abend akagusubiza the same word asubira bya byindi wavuze nangwa avuga ikindi kintu ku Rwanda ubu rero muri guten abend ni kimwe no kuvuga good evening and then later at night uwa ura n'umuntu bwa mbere uko mwahuye na mu Kifaransa barabikora uvuga guten nacht ni kuba ijoro ryaje rero icyo giye kora ko uwingira umuntu guten nacht ni gusuza hariko nubundi guten act nayo ni kimwe na kubishinga muntu injororiza ubu rero izi nizo twitter first greetings mukida changwa of the first time you meet with someone during the day and also the night you use this kind of greeting but if it is now you want to find out more about how the person the well being how he's been doing throughout the day chojie no tukoresha izina bavuga we gets it's a question saying how are you but this is very friendly it's not official at all it's a friendly way of just saying like makunda kuvuga kwa kundu hi is like hi is not that long so therefore we get is also the meaning of we get means how are you if you say how are you to someone this is quite friendly but also you can say we get as dear how are you it's not directly translated ariko it is abanako wirirwete later you know umuntu ubaza ari inshuti cyangwa umuntu muri myaka imwe icyo kintu cyo kwitonda cyane mu kindagi nangufa kusuza umuntu uko bonye hari umuntu mawe wa mbere mutaziranye ugomba gukoresha we get as dear ariko umuntu mucyubahiro cyangwa someone you respect someone of at least of not your age you say we get as innen so therefore after these greetings we get now the response from the person either we get as dear or the we get as innen then what do you answer for the same if someone say we get as dear therefore for friends you can use simple ones like prima gut means like fine I'm good. You can say sehr gut. Very fine. This means very, very fine.
Apart from all this, there are all other ways of answering the question depending on the person who is greeting you. Ijemuyo no munrero, wizi itonde kukoresha inen, hana arimu nukuze, changa munukurutu imiaka. Muri vinget esdia, munu musanzwe, either muziranye, kwera muziranye, changa miakimwe, na chowitwae, ii question ikaza. Ndashaka kuwa ongera kuma nyuzao akanugatoya, just how someone, how German is that simple. Kwera mutawone kubika se chane, you see German is just related to English. I want to do one more question because ibi ndi tuzakomeza twige next time ariko mumenye ko ikindaje atari rurimi rukaze chane. For example, ushaka kubaza muntu witwa nde, what is your name? Was ist dein Name? Was ist dein Name? Was ist dein Name is simply saying What is your name? Urebye neza, what, vas is what, is, you is your, and name, it is this one name. So, nicho navuga ko kindaga rero koko kitakaze cyane, abantu batatinya ko akindaga rurimi rukomeye, ariko we shall learn, get more of this in the next lesson. We are likely to learn and get to understand how people normally use the language and all other things that follows. The sequence of the class, therefore, maybe I can just have this by saying bye-bye. Nje wawe no muntu musuze, niba na amanyo ufite, ushobora kumugwira akazina kanyuma, ako ngiye kubasezeraho gatoya, mbagwira ko tuzahure ku ishuri bisanzwe utusanzi wacu izina auf wiedersehen means see you again is another way of saying also bye, or you can say choose bye. So therefore nanye soze mvuga choose bye ariko mutasange ku ishuri yacu Action Driving and Language School watusanga kuri chic ni etanje ya mbere winjira muryango wengere MTN Service Center aho ni mu mujyi wa Kigali ukajya na Remera na uratusanga ukiga indimi ushaka ukajya na aho bita Musanze ubu tufite amashami atatu ya muri Action and Driving Language School aho hose watugana ukabaza makuru kamwe wakwiga indimi sose ukeneye murakoze.